Ndetse n'ibere mu nzu. Dore ni ibi ngibi. Gira vuba vuba, gira vuba vuba sha. Ibi byose ugomba kubikora sha. Akazi ugomba kugakora, uretse wari ibyo utishyura. Ugomba guhatanga akazi gikorwa kandi vuba. N'amazi mukajya kuyamena. Kandi vuba vuba, n'amazi nayo ukayamena. None se man? Kora nk'uko zira. Kora nk'uko. Imboga ntabwo nzikata man. Nazo urazikata. Njyewe ndahata ibirayi. Nazo urazikata n'ibirayi. Njyewe ndahata ibirayi, ndahata. None se ubundi mwaze basi man, mwaze basi nkabasigira telefone? Uranakoropa hano hasi. Ese mwaze nkabasigira telefone? Ahubwo n'ibishyimbo urava hano bikaranze. Amafaranga nari nyafite mwana, izina ry'ayo mafaranga nari nyafite. Ahubwo njyewe niba bayafite ubwo mwambabare bwawe. Mbasha bari tazari mu ngeri, ntabwo amafaranga yari ayafite, arimo aratubeshya. Amafaranga nari nyafite. Ni ya mitwe. Izina ry'ayo nari nyafite, ahubwo bayagira yarayepfo. Ni ya mitwe. Ubu se murabona, reba uko nabe nari ngiye mu nama. Ubu se mu ndagira none, ubu se mu rugo biragenda kugeza ubwo mwambabare. Nta mbabazi, kora akazi. Nta miyaga, kiravuba, katiza imboga n'ibyo birayi. Ariko nuko amafaranga nari nyafite, basi reka basi munize telefone. Ahubwo ndaje njyewe kuzanira. Imitwe yanyu, imitwe yanyu. None se mana, Arajya no kuzana igitoki. Mana wamvugane, mana wamvuganiye, amafaranga ndayabona. Imitwe yanyu ni myinshi. Oya man, njyewe nari ngiye mu ntara. Murana ngende mu rugo, naje guteka ibyo mama. Ahubwo sha, iyo nkweto wambaye nayo ni iyawe cyangwa nayo niyo wibye? Nayo tuyitware. Oya man. Nayo Icyuma se ko kidakura, muzane icyuma. Icyuma bya No, gahunda nabyo. Shyiramo imbaraga, shyiramo imbaraga, wariye. None se umuntu iyo yemera ubwishyu aba yemera ubwishyu? Oya, ntabwo dukorana n'ibisambo sha, ariko wowe ubwawe uzabyita n'imikino. Amafaranga nari nyafite bro. Uyafite he? Bwafura amafaranga nari nyafite. Hera kuri ibi birayi, ibi birayi bari byo uheraho hafi. Ubu iki uriya uri kunkamera ni uwahe? Ukate neza imboga. Ariko mana, aka ni akarengane, sinababwira amafaranga njyewe nakubwira. Ayo se mbasigira inkweto ze? Wasanga atari n'izawe, nazo ntabwo ari izawe. Hari ideni nanyweye ahangaha, hari ideni mugira, si icyayi na n'ibiryo byonyine. Inkweto zo ni izawe. Nyamara namwe hari igihe byazabaho. Oya, ntabwo utubaho, kiravuba, kandi ndabona ukora gake. Kiravuba. None se ariko uburyo ko nabonaga yihutaga nk'uwayobye, akazi ni agakore. Reka mbaseke rwose, ntabwo uzi ko namwe byazabaho man. Oya, bitubaho. Wowe ntabwo byazabaho. Reka, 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 ibyo ntabwo byakugera neza. Ntacyo, reka mbareke ni Ariko sha, uzajya Sha, ndabona nta mpuhwe mufite, reka mbareke nze, reka mbareke nze, reka mbareke nseke, ariko ndabihata, ariko ntacyo, ariko ndabona muri abagome, mufite ubugome bubi rwose, na mufite ubugome rwose bukabije. Mwagenda. Urumva? Sha man. Sha rwose, uhobera hano reba iminota.